abantu tuganira nkanyurwa Mbere na mbere mbere yuko twinjira neza mu kiganiro cyacu reka mbanze nkibutse ko kuba bamwe mu bafana bibi byamamare nyarwanda uzabona bavuga bati mwapfunyemo couple abandi bati iyo mushakana nibindi atari uko batabakunze couple zabo zo mu buzima busanzwe nubwo ariko none ku rundi ruhande nta nicyo banabihinduraho gusa ariko nanone aba bavuga ko nguko babiterwa nuko iyo abastari bombi bari kwana kazi kabo ka buri munsi cyangwa se bafite nibindi bintu byabahuje babikora neza bikaryoha ibintu bituma rero benshi mu babakunda babakunje ari babiri kurusha gufana umwe ku giti cye mwahe kaze mu kiganiro cyacu cy'umunsi aho tujye kugaruka kuri duo eshanu z'abastari nyarwanda babaye inshuti cyane kurushaho kubera akazi ibintu bituma benshi mu bafana babo bavuga bati banapfubyemo couple njye nitwa Anick nawe ni channel 250 kora subscribe niba rugambere dusuye maze ubona byinshi bitandukanye ariko ku myidagaduro gusa nganya gatano abastari nyarwanda babaye inshuti cyane bitewe n'akazi ku buryo benshi mu bafana babo uzumva bavuga bati mwapfunyemo couple ni Gloria Mukamabano hamwe na Paul Rutikanga abangaba bakaba abanyamakuru b'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA Gloria Mukamabano hamwe na Paul Rutikanga na abanyamakuru bakunzwe nayo tari bake kuri RBA ariko by'umwihariko kuri televiziyo Rwanda mu makuru abakunze kuyasoma bari kumwe kandi bakanabikora neza cyane ya Mukamabano wiriwe neza Nubwo koko aba bombi bakunzwe na benshi ndetse we n'utabizi ushobora kubakekera ibindi cyane kuretse no gusoma makuru bigeze kugaragara bari kumwe hanze aho mu rugero ahari muri concert ya Bruce Melody bari bitabiriye bari kumwe n'abagenzi babo gusa ku rundi ruhande mu busanzwe Gloria Mukamabano we n'umudamu wubatse afite umugabo umwe n'abana ni mugiye ku ruhande rwa Rutikanga Power Way inkuru z'urukundo rwe zitazwi neza uretse ko ari umunyamakuru kazi kandi Gloria Mukamabano we ni n'umuririmbyi aho tariki 21 mata umwaka w'2018 yasohoye indirimbo ye bwite yise Teka ku bwawe ndetse kandi uretse nayo uyu mugore yishe uburyo ageze kuririmba mu ndirimbo zamwe mu rapire bakomeye hano mu Rwanda barimo Bulldog nubwo yabikoze bataziranye uyu munyamakuru wa televiziyo y'u Rwanda mu makuru no mu biganiro akaba n'umuyobozi wa televiziyo KC2 avuga ko yakuza kundi itangazamakuru maze gukora uko ashoboye kose nuko kuva mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye yiga indimi maze bituma yigishami ry'itangazamakuru muri kaminuza y'u Rwanda nuko urugendo rw'itangazamakuru rwo ruza guhera kuri Contact FM aho yavugaga amakuru mu rurimi rw'igifaransa nyuma kandi nabwo yaje gukora radio disima kuri igifaransa akora n'ikiganiro cya mu gitondo aha kandi naho akaba yaraje kuhava ajya kuri Royal TV aho yavuye yerekeza ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA ikingi cyakorera kugeza n'uyu munsi no kumwanya uko n'abastari nyarwanda babaye inshuti cyane bitewe n'akazi ku buryo benshi mu bafana babo uzumva bavuga bati mwapfubyemo couple ni abanyamakuru Gerard Mbabazi hamwe na Michelle Adukunda benshi bakunze kwita Misho hamwe na Gerard Mbabazi na abanyamakuru ba RBA maze igihe kinini bakorana uretse n'ibyo kandi abangawa iby'ubushuti bwabo bikaba umwihariko dore ko bose bakomoka i Butare uretse ikiganiro kandi Magic on Point cya Magic FM Gerard Mbabazi na Misho bakorana abangaba nanone bajya banakorana muri Zone N nayica kuri RTV hari kandi Samedi Detente ndetse kandi Mishuwe akaba anagaragara mu kindi kiganiro cyitwa Isha nubwo rero koko aba banyamakuru bakoranye kenshi kandi bakagira n'abakunzi benshi mu biganiro byabo nanone si gake cyane wari kubona amafoto yabo bari kumwe hanze y'akazi ibintu byatumaga benshi batekereza ko baba bakundana gusa ariko nanone icyo wamenya cyo nuko aba bombi buri umwe yubatse ndetse kandi Mishuwe akaba anafite abana ubundi umwaka w'2017 niyo wasize Michelle Iradukunda n'umugabo we David basezeranye imbere y'Imana nyuma y'imyaka 6 bari bamaze bakundana aho ibirori byo gusaba no gukwa byabereye mu karere ka Huye ku wa gatanu tariki ya 11 Kanama umwaka w'2017 na ku munsi wakurikiyeho tariki 12 Kanama 2017 basezeranye imbere y'Imana mu birori byabereye mu busitani bw'inzu ndangamurage y'u Rwanda ubundi mbere yo kwinjira mu itangazamakuru
Iradukunda Michelle yari yaramenyekanye gato ubwo yitabiraga irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda 2009 ahangaha akaba yarigeze mu bakobwa 15 bageze mu cyiciro cya nyuma ariko ntiyabasha kwegukana ikamba ndetse kandi na nyuma uyu mugore yaje kwitabira irushanwa rya Nyampinga w'icyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda maze yogeye gukana ikamba ry'isonga cya mbere ibi kandi ni mu gihe muri 2013 aribwo byanyabyo noneho iradukunda yinjiye mu itangazamakuru ahereye kuri radio Ntamustar ahangaha kandi akayo naho yavuye yerekeza muri RBA inge yakorera kugeza ubu ngubu ku rwanda rwa jadi mbabazi we kandi nubwo uyu mugabo atakunze nawe kuvuga iby'urukundo rwe ku itariki 12 werurwe uyu mwaka we n'umukunzi we uwase Alice bari bamaze imyaka 3 bakundana basezeranye imbere y'Imana kubana ubuziraherezo uyu akaba ari umuhango wabaye nyuma gato yaho kuwa gatanu tariki 12 werurwe 2021 aha bombi bahanye isezerano imbere y'amategeko murenge wa Kibirira mujyi wa Kigali ndetse kandi banyuma y'amezi hafi abiri ubukwe bwabo busubizwe kubera ingamba zo kurinda COVID-19 uretse ku kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA Gerard Mbabazi yamenyekanye cyane akoraho ubundi uyu mugabo yanaciye no kuri radio Sarusi ndetse na RC Wezi Butare aho muri rusange amaze imyaka irenga 12 mu itangazamakuru no ku mwanya wa gatatu w'Abastarnyarwanda baba inshuti cyane bitewe n'akazi ku buryo beshi mu bafana babo uzumva bavuga bati mwari kuba mwarabanye cyangwa se mwarakundanye ni Aline Gahongayire ndetse na Wirindahiro beshi bakunze kwita Paul ufite byinshi byo gukora ushobora kumbwira cyangwa igendera Nubwo uyu munsi umuhanzikazi Aline Gahongayire ibyo gukina filime asa n'uwabikize ku ruhande mu busanzwe n'umukinnyi wa filime nyarwanda kazi mwiza w'Imana itangaje ku buryo nubwo yakinnye mu kigeragezo cy'ubuzima filime yakanyijeho mu gihe cya kera uburyo yakitinga no mu ndirimbo ze nabyo biri mu buzakwereka ukuntu gukina filime nabyo ari indi mpano ikomeye nyuma yo kuririmba ariga yibitseho gake cyane rero uyu muhanzikazi yagaragaye yakitinga yabikoze ari kumwe na Wirindahiro aba bombi babikoze neza cyane ku buryo no mu myaka yashize by'umwihariko beshi bari bazi ko Aline Gahongayire akunda na Wirindahiro bakinanye muri filime ikigeragezo cy'ubuzima ari umugore n'umugabo ndetse n'ejo bundi ahangaha bongera gukina mu nkuru yiswe ntabanga igaragara mu ndirimbo ya Aline Gahongayire nayo yitwa gutyo nubwo mu ntangiriro z'uyu mwaka aribwo ariga yashyize amafoto ku rukuta rwe rwa Instagram yambaye ikanzu y'abageni ndetse mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Isimbi uyu muhanzikazi akavuga ko nta kintu na kimwe yatangaza azategura ikiganiro cyabwo mu buzima busanzwe bw'urukundo uyu muhanzikazi yavuzwe mu rukundo na Gahima umugabo baje kurushinga ariko nyuma bikaza kuba ngombwa ko batandukana aho mu gitondo cyo ku itariki 16 Mutarama umwaka wa 2015 Gabriel Gahima wari Dar es Salaam yaje gutangaza ko atakiri kumwe n'umugore we Aline Gahongayire icyakoreye umukozi w'Imana yo nyuma y'ibyo byose uza byakanira kure avuga ko ari umugabo we Gahima ashobora kuba yarabitangaje atabitekerejeho neza ndetse kandi na nyuma y'iminsi mike arga yaje guhamiriza ikinyamakuru igiye ko umugabo yagarutse mu Rwanda ndetse ko yasubiye mu rugo ngo kandi imitima yabo yongeye kuba umwe nubwo byavuzwe gutyo ariko nanone icyo gihe ku itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2016 ikinyamakuru igihe cyongeye gutangaza indi nkuru yavugaga ko Gahongayire na Gahima batandukanye burundu ariko bakabisha itangazamakuru gusa icyo gihe nabwo Gahongayire yarabihakanye gusa ariko nyuma y'ukwezi ibyo ngibyo bibaye mu buryo bweruye Gahongayire wari muri Amerika mu ruzinduko rw'akazi aho yaragiye kubwiriza no kuririmba yaje kwemerera ijwi rya Amerika ko yatandukanye burundu n'umugabo we nyuma y'ibyo yatumvikanye ku ruhande rwa Gahima we nyuma y'imyaka hafi itatu atandukanye na Arga yaje kurushinga n'undi mugore icyakora ari niwe ibintu by'urukundo n'ubuzima bwe bwite birushaho kubibanga ni mu gihe kandi nanone ku rundi ruhande Wirindahiro we iby'ubuzima bwe bwite bitakunze kujya mu itangazamakuru nawe ku mwanya wa kabiri w'Abastarnyarwanda baba inshuti cyane bitewe n'akazi bakora ku buryo benshi mu bafana babo uzumva bavuga bati iyo muza gukundana n'umunyamakuru yago nyiri yago TV show ndetse na I am Jaja umukobwa mukameraga ibiganiro ariko kuri ngo batagikorana kubera gurana kwa hafi kwa bombi yago ari boss wa I am Jaja uretse ubushuti bwabo bwatumaga n'aba hafi batekereza yuko baba bakundana ku rande rw'abafana bwo by'umwihariko iyo nk'umwe muri abanga ba postingaga undi kumbuga nkoranyambagaze wasanga comments zuzuye kuri iyo post ari nka mwazabanye
mwazakundanye ukuri murajyanye ndetse n'ibindi ibyerekanaga ukuna abafana abakunda cyane bari kumwe nubwo kuri ngo batagikorana kuko aya mujaja niyo yatangiye channel yiwe ni mu gihe yago nayo yabonye undi mu videographer akazi witwa Janet Mutuzo bitunguranye kandi nabwo uyu mukobwa nawe akaba akunze guhimbwa jaja atari uko yasimbwe aya mujaja ahubwo bituruka kuri Jaya Janet nk'izina rya nyakuri yego akunze kuvuga gukundana na aya mujaja wo mukoreraga muvuga ko mu busanzwe musore afite umukobwa bakundana ndetse kandi mu mise shize nawe yamupostinze kuri Instagram story ye ni mu gihe kandi jaja nayo by'umukunzi we byo bitazwe bero ko twerekeza ku mwanya wa mbere ariko ntabo twakwibagirwa kuvuga bandi nka Bianca hamwe na MC Buryohe nabo babaye inshuti cyane ku buryo benshi babona ko aba nabo bapfubyemo couple aho by'umwihariko Bianca anita MC Buryohe umupartner kandi bikaba mu gihe DJ Diaro nayo bakora ari batatu nyamara we amwita ngo bro abanyamakuru ku Isibo TV kuri ubu ngubu uretse ko abanyamakuru ni nababyinnyi ndetse kandi n'abashisha rugamba bakaba kuva kuri radio na Flash TV barawuze bakorana ndetse kandi no mu gihe Bianca yarabonye akazi ku Isibo TV bidatinze MC Buryohe wari warasigaye kuri Flash yaje kumusangayo nuko abo bombi bongera kuba timu aho kuri ngo bakunzwe cyane mu kiganiro gice ku Isibo TV cyitwa The Takeoff ubundi umunyamakuru kazi uwa mwezi mugire Daphne uzwi nka Bianca ni umukobwa watangiye itangazamakuru afashijwe n'umunyamakuru Tishime Kalim uzwi nka Kensman uyu ngo yakaba umusore uweretse nayo kurushinga wanavuzwe mu rukundo na Bianca bikamenyekana icyakora cyo nyuma ibyo byaje kurangira ndetse kandi Kensman anarushingana na Garukutite Christelle nyuma yo gufashwa na Kensman Bianca yatangiye akorera ubuntu kuri City Radio ahangaka akaba yaramaze amezi agera kuri atatu bagatangira kumubona no mushara ndetse kandi kuri radio yaje kwamara umwaka n'igice aribwo yahavaga yerekeza kuri Flash FM TV yavuye ajya ku Isibo TV nubwo rero Bianca yavuzwe mu rukundo na Kensman uherutse kurushinga ku Rwanda rwa MC Buryohe we nta nari mu rukundo rwe birajya hanze nubwo nanone hari abakunze gushinja bombi kuba babakundana byanyabyo kabone nubwo bavuga yuko ari inshuti magara kandi Bianca na MC Buryohe twagwitemo nka bonus y'abastari baba inshuti cyane mu kazi ku buryo benshi bavuga bati mwapfubyemo couple nabwo twakwibagirwa n'abahanzi Ariel Ways ndetse na Juno Kizigenza aho mbi bakaba ari inshuti magara ndetse kandi ubushuti bwabo bukaba bwaratumye bakora indirimbo bise Away iyo tumye benshi batangira gutekereza yuko baba bakundana bya nyabyo ibi nariko nanone banyira ubyite bavuga yuko atari byo ahubwo ari inshuti magara sha Juno nanabikubwiye kare he's my colleague. Turi muri the same industry. Twese dukora umuziki. Ni inshuti yanjye, you know. Nubwo ariko abangaba baravuga ko ni inshuti magara, uretse kuko bitwara iyo bari kumwe. Bishobora kugora umufana ubibona ko aba badakundana byo gukundana ubuzimburone kuri ndi ruhande bamwe mu bafana bavuga yuko banajyanye nyamara banarakundanye ibyanya byo byabashimisha cyane ubundi mu busanzwe Ariel Ways yavuzwe mu rukundo n'undi muhanzi wo mu kiregano gishya Kensol uyu bakundanye bakiga ku nyundo ndetse kandi na nyuma yiwe uyu mukobwa aje kuvugwa mu rukundo na Etienne uyu nguzwi nka Steve Touch akaba umusore ubarizwa mu itsinda rya Seven Band ni mu gihe kandi Juno Kizigenza we nawe hari amakuru avuga ko akundana n'umukobwa wa hanze witwa Julia Gihozo Juno akajya anakunda gucisha bakanampostinga ku mbuga nkoranyambaga ze ariko ntamuvugeho byinshi no kumwanya wa mbere w'abastarnyarwanda babaye inshuti cyane bitewe n'akazi ku buryo benshi mu bafana babo uzumva bavuga bati mwapfubyemo couple cyangwa se bati iyo muza kubana ni Santrine Isheja ndetse na Arthur Nkusi abanyamakuru ba Kiss FM mu kiganiro cya mu gitondo ubundi iyo bigeze ku biganiro bya radio cyangwa se televiziyo usanga kugira ngo ikiganiro kibe ikiganiro ari uko gifitemo utundi duce tugize ibingi bizwi nk'ama segment gusa ariko iyo bigeze kuri abangaba bombi iyo bari kumwe ubwabo bona ko babaye segment ku buryo nk'umwe atakoze undagakora wenyine cyangwa se akagira n'undi umukorera umva neza neza ikiganiro hari kibura uburyo Isheja na Arthur Nkusi baganira mu kiganiro bakanyuzamo bagatera n'urwenya buri mu binyura aba bakurikira umunsi ku wundi buryo banageze naho batangira kuvuga ko bashobora kuba barafubyemo couple bitewe ahanini uburyo buzuzanya cyane barashakamo hagati bagati ya ahubwo abantu updating hakiri kare none nago nagutee story wala yes duheruka narya nje gusaba passport rero urumva nibagirwe mbaze se habashiramo stati kuko ugomba kujya niyawe nawe bagahera ibikabyo
ibyo biraha no mundanga ubwo abafana babo bakunze kwivuga cyane na mbere yuko burumwe akora ubukwe n'ubombi barushinze n'abakunzi babo ndetse by'umwihariko Isheja akaba ari nibarutse abana babiri kurundi ruhande nihabura n'ubu ngubu abababona bakavuga ko bapfubyemo couple icyakora kibakaba uretse ibintu by'akazi ahabombi bahuriramo mu busanzwe n'inshuti magara cyane ibintu Arthur Nkusi we yanidekaraye ubwo yahostingaga Isheja mu kiganiro cyabo bise Breakfast with the Stars nuko Arthur yishura uburyo cyane inshuti magara kandi ari umwe mu bantu yigiraho buri munsi uri mu badamu b'icyitegererezo uri umuntu mfata nk'inshuti yanjye magara uri mu bantu tuganira nkanyurwa Akaba numwe mu batangije gasobanuro ko mu Rwanda akaba kandi na mukuru we Syntex uyu no maze kwigarura imitima ya benshi mu muziki ku itariki 14 kanama uyu mwaka nibwo Nkusi Arthur amenyekanye nka Rutura yarushinze na Miss Mufoni Fiona ibirori byabere ku nyenyero z'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rutsiro ubukwe bwa bombi n'ubukwe bwatashwe n'abantu bakeme inshuti zabo za hafi ndetse kandi icyo gihe nta muntu n'umwe mu bari baraho ngaho waremeye gusakaza amafoto uko yiboneye ukaba kandi ubukwe bwa banyuma yawo ku itariki 11 kanama 2021 nabwo Arthur Nkusi na Fiona bari basizanye imbere y'amategeko muri umwe mu mirenge igize umujyi wa Kigali uyu mpango nawo gusezerana nawo n'umuhango wagizwe ibanga rikomeye ndetse kandi amafoto n'amashusho yabo yafashwe n'abari babyiciriwe bari bafite amabwiriza yo kutajya n'imwe bacika agatari ariko tunakwibutse yuko muri mutaramo uyu mwaka aribwo yari yemeye ko akunda n'umunyamakuru wa CNBC Africa Fiona Muthoni uyu wana bagisonga cya gatatu cya nyampinga w'u Rwanda 2015 ndetse kandi akanaba n'igisonga cya mbere cya Miss Africa Calabar 2017 iby'urukundo rwa bombi asaka barabyemeye bamaze imyaka 6 bakundana mu ibanga uramutse hari ibindi byambara inyarwanda uzi byaba inshuti magara cyane kubera akazi ku buryo ushobora no gutekereza ko wabakundana cyangwa se nawe ukawubabona ukabona ko barapfuyemo couple ubatubwire muri comment hanyuma kandi unabaye ufite ikibazo igitekerezo cyangwa se n'inyunganizi ibyo byose nabyo udusigire muri comment nawe nje nitwa Anick ibihe byiza.